Ugiye kigiye kiraducitse. Kiri hehe? Josiane, rero ikintu gitumye nguhamagara ukahasanga hano muri salo, utaza gutungurwa. Harya ntabwo numvise umbwira ejo bundi ngo Karaveri ngo amaze iminsi akureba icyoroshye? Cyane. Bitewe n'ikibazo dufite muri runo rugo cy'ubukene, ndashaka ko Karaveri tumupangira. Ute? Wowe uzagenda, nakora nagenda uyu munsi, ugende umuryoshye aryoshye, umukorakore mu bwanwa, kugeza ubwo Karaveri nyine ari buze kubona ko hari icyo ushaka ko wanywa, ko mwakora wowe nawe. Njyewe ni ukuvuga ngo ndaba ndi mu cyumba, numugeramo no muri salo, Karaveri umwihorere, ibyo akora byose ujye umureka agukoreho. Genda, ahita nunguka muri salo, mpita mva mu cyumba, mpita nza, ibyo dusanga afite byose. Turabibona. Yewe n'umupira yambaye turimo gukuramo byose, sohoka yambaye gusa, agende. Reka turebe, ibintu byarakomeye. Nta n'aho ari bujye kuturega, ahubwo niba uri bugire ubwoba ko turi bujye kumurega. Genda witegure. Mbese wagize ikihe kibazo ko utabanguka? Ndi hamwe hepfo yo mu rugo iwanyu, banguka kabisa. Banguka dore izuba rimereye nabi. Sha banguka dore izuba yenda kunyicira hano. Banguka sha. Niko. Ese ko nagutegereje nkakubura? Urebye nyine wamamagaye, nari naroga, nari nyiri no mu buriri, umugabo wanjye aribwo akigenda, binsaba koga, sinari gusiga mu nzu basa nabi. Okay, rero ntacyo. Ibyo byo kuba watinze reka tubyihorere, ahubwo se wari umeze ute? Hano nimeze neza, wowe? Ah, nanjye meze neza, urabibona ko nta kibazo. Ni Karaveri, ni wa wundi, nta kibazo. Ikintu gitumye nguhamagara ngo duhurire hano hantu. Aranashaka kugira ngo usohokane. Kugira ngo ujyane ahantu heza ngire ikintu nkubwira. Numva ushaka kunsohokana. Nshaka gusohokana rwose. Yego. Pe. Sha worose wabyukaga, n'ubundi umugabo wanjye nawe uhari. Ayo mafaranga yose ugiye gusekura tukabikorera mu rugo, hari ikibazo? Yagiye i Musanze. Ntabwo ari bugaruke vuba. Okay. Ndumva twagenda noneho. Oya, buretse nkubwire, nese ubwo ugiye kunsohokana hehe? Ubwo urashaka ko tujya mu rugo. Umugabo wanjye nawe uhari. None se aba yagiye, kari ukuntu umugabo agenda Oya, yagiye mu kazi. akaba yibagiwe telefone cyangwa yibagiwe ibyangombwa, akagaruka mu rugo akansanga iwe, byagenda gute? Ntabwo agaruka ariko. Umva, ntugire ikibazo. Aha. Ngiye i Musanze. Hataba hari akamera nabi. Nawe uhari. Okay, sawa. Karibu ahubwo. Star star. Ni karibu rero iwanjye. Yes, star. Umva, hafate nk'iwawe, wisanzure. Umugabo wanjye yagiye, umva, ntabwo ari bugaruke vuba. Ubu ngubu nicyo ushaka kuvuga ntakivuga. Umva, icyo ukora ugikore, icyo ushaka cyose ugikore. Ah, ubu bibaye ngombwa ko no mu cyumba nageramo, ntajyaho, nta kibazo. Rwose urabyemerewe. Ah, si wumva se, reka nicyo kintu ngukundira pe, icyo kintu ngukundira rwose, kuko ndumva icyo ndi buze kuvuga ndi bukivuge rwose, nta Cyane kibazo. rwose. Ahundi rwose sha, reka nkubwire. Sha, uri umugore mwiza, cyakoze umugabo wawe sha, ajya arya ari menge. Iby'umugabo bireke wanjye. Kuko ntazamenya ahantu Ahubwo yaguye. nyine, none se ko ya mafaranga isura yafite hano bimeze bite ubundi? Yaba, amafaranga se? Uyu, ikibazo cy'amafaranga, ngewe aho mba ndi hose mba ndimwe amafaranga. Urimo amafaranga? Pe, aho uzambona hose ujye umenya ko Karaveri amafaranga nyafite, nta kibazo. Sawa sha. Nawe. Noneho urumva urapfuye, ntabwo rwose, ntabwo Nawe ndebe. Nawe subiramo ndebe. amagambo uri kuvuga. Nawe ndebe. Mukuramo byose. Uramuvuga ko umugabo adahari. Kuramo byose. Uramuvuga ko umugabo adahari. Kuramo. Naho ndebe. Ubu aka ni agatego mwanese. Nayo yivana. Aka ni agatego mwanese. Aho wose uya ngo Uzi ubukene twari dufite. Ngaho ndebe ibintu ukoze. Wazere. Reka nkubwize ukuri, ibi bintu ukoze ntabwo bizakugwa amahoro. Ibintu ukoze ntabwo bizakugwa amahoro. Ipantaro N'iyi imeze nkoni irimo amafaranga. Gira vuba. Reka nkubwire, ngaho ndebe. Gira vuba. Gira vuba sha. Reba ibintu munkoreye. Mwese muzamuza mwinjira Reba. abagore b'abandi. Reba ibintu Nta munkoreye. soni. Kuva mu bintu byose. Ugiye, kigiye, kiraducitse. Kiri hehe?